none se ne bahamagara iwabo mu cyaro bakayamuha akayama nyine cyako amanyanga yanyu n'ukuri kw'Imana amanyanga yanyu no ruri arwana ndekura ariko ndekura tubivugane basa wandi okay ngombwira ngira sinakurekuye gucitse wabuze gato ya rwose ngira sinakurekuye nine ntabwo ngiyewe nakubeshye rero buriya ntabwo nzana amafaranga ari nakora pe ubwo urumva ibaze gufata umwana umutandukanyije na nyina noneho uriya musaza w'umunyacyaro uba wirirwa yibira mu nkagira gutagira ute niho ujye kumva ko ari ukwiye kunjyanira umwana koko deo umwana umutandukanye na nyina ariho atarapfuye ariko urumva ko umwana azajya mu mata mwese ugeze turi kumwe amatari yarayabuze sakora uko ashoboye kose ariko ntamenye uko ndyamana na kariya kana kubera ko wazumva ko ndyamana na Arine rwose ahita mpa akato sekibi sekibi we kubera ko wazumva ko ndyamana na Arine rwose ahita mpa akato no ntabwo azabimenya Elisa bimenye yahita bibwira imiryango akabibwira inshuti n'abavandimwe isi kanyota ha ndahinduka iciro ry'imigani no ntabyo azamenya zamurwanya kugeza ku mwuka wanyu Ntabwo umuntu abaza ati nkanije umusarane urinjira uko wishakiye kinjira uko wishakiye muzereka nkubwiza ukuri urambabaje ugomba kumenya ko hano ari mu mujyi wa Kigali ntabwo umuntu yinjira mu nzu nkuri kwinjira muri toilette ese ureka nkubaze karukungiza amahirwe nkumva umuntu uri gukuba inkweto tugahurira hara ku muryango umuntu iyo usanga ko ndi kumwe n'umuntu hari mu cyumba ubu byari kugenda bite ariko dawe reka nkubaze niko ko narinzi kuri inshuti y'umuhungu wanjye urumva nkaba numva nta kintu nikanga kuba nakwinjira nje kukubaza umuhungu wanjye ubwo ni ikibazo hari cyo se nari nkwibye hari cyo se nari nkoze mba naragiye icyo mbaza kuki utakomanga kandi byo ndi kukuziza ahubwo kimbabaje nakagurukanje wongeye gutoneka n'undi kari karavunike muze ugomba kumenya ko hano ari mu mujyi wa Kigali urumva mu mujyi wa Kigali kandi kindi mu mujyi wa Kigali waruzi ko ujya kunyara ukishura igice cy'ijana urumva ukuntu baha agaciro toilette kandi inzu njyewe mbamo ugapfa kwinjira nubwo umwana wawe ari inshuti yanjye ntabwo bivuga kunca amazi bigeze aho ngaho uzabase erega wegera uburakari njye naje nsa n'uwisanga kubera ko nakubonanye n'umwana wanjye w'umuhungu wanjye sibyo buriya rero kuba umfashe nabi rwose ntabwo aricyo gitekerezo nari mfite ubu se reka nkubaze umuntu turi kumwe reka ndi umuntu w'umugabo muze birumvikana ariko umuntu turi kumwe sibyo reka umukobwa turi kumwe mu cyumba iyo uza kutugwa hejuru umusaza ungana nawe ntiwari gukorwa n'isoni ahubwo mbabarira ugende genda muze genda yewe ngaho reka ngendere saru wajya ngo barasaze ano cyaro wajya noneho mbona warubiye bi ntagasaza uhuye nako ka se wa muri ya mu se wa muri we uzi ibintu yarakoze mwana
Genze bite ibintu byari bitubaje ho nona nona. Habaye cyo ariko sikumbona noneho ntazi ko byagenze. Fite ikihe kibazo nari ndi mu cyumba. Na Florence. Urumva? Nje kumva numva umuntu uri gukuba ibikweto. Ndavase ko nzi ko Foste ambwiye ngo agiye kuri boutique uho ninde. Umva nkisohoka. Mura nawe ari kwerekeza muri korodoraje mu cyumba. Era musaza? Uriya musaza ndamufashe ndamuterura no hanze jugunya hanze. Kade narabikubwiye. Narabikubwiye intu kiriya gisaza nacyo kimeze nk'igihungu cyo. Bose urabona atari ibisaze. Man. Njye naringize ngo ahubwo hari ikindi kibaye. Abantu rero batagira discipline man. Uri ukinjira mu nzu. Kandi aba bantu bazadukoraho. Hari habuze gato neza neza duwe muri korodoro. Turakora iki koko? Bariya abantu komeza kwikururira. Nabo bakoze amakosa. Wambye ugiye kuri boutique usigura urangaje umuryango. Bise ko nayinzi ko hari wowe watekereza ko kiriya gisaza ni igihungu cyo bibi. Foste. Urangaza arangaye nanjye kabisa ariko habuze gato ndakubye ngo habuze gato ngo asuni kurujya itabona fofu. Byari kuba birangiye. Ibaze ibyari ko. Mana. Nyatari kabisa. Reka ngenze nitahire bango. Uretse uratoya kugenda manze mu gihe. Hari ikintu ushobora kubanza kukubwira mbere yo kugenda. Akina ati nawe urabikunda buri gihe iyo ngiye gutaha ngo ugiye kumbwira wagiye ure. Ubwirira hariya mu nzira igahantu baba bari mu nyuma. Ariko rero bije si byaba bibi. Wagira vuba nkagi nawe urabizi ko mfite akazi katanyorohera. Yo mu rundi ndabizi neza yuko wisanzurana na Emerance. Ubu ndagira ngo umfashe ugire inama Emerance ave muri uru rugo yigendere hakiri kare. Kuko reka nkuhe impamvu mbikubwiye. Buriya murundi nkubwize n'ukuri Emerance si musaza watoni. Nta mbaraga na nkeya ariko na rimwe ku ijana afite zo kuba yakirukana ishuri ya mwana ngo ni Aline. Aline arakomeye, Aline afite imbaraga zimwe zidasanzwe muri uru rugo. Kubera iki? Nawe urabizi. Urabizi ko aryamana na boss. Aline rero urumva ko afite imbaraga. Boss si yakirukana Aline ngo asigaye Emerance. Sawa asize Emerance yaza aryamana nawe. Ahubwo akirukana Emerance agasigana n'uwo baryamana. Aline buriya afite imbaraga zanakirukanisha mabuja. Beta kagenda niyo mpamvu nkubwira ko se Aline warine izo mbaraga afise nizo guterura ibido y'amazi nizo guterura ni imbaraga zo kuba yakirukanisha buri umwe wese muri uru rugo nanjye yanyirukanisha maze imyaka myinshi muri uru rugo yakirukanisha n'umugore Tonia yishakiye imbere y'amategeko n'imbere y'Imana yanakirukanisha mushiki we bavukanye mu ndi mwe. Reka nkwibere n'ibanga wariye. Kukubwira ibanga ariko ntuzariko. Gusa hari amabanga yawe njya mvuga? Wibeshye ukarivugaho gato. Hari amabanga yawe njya mvuga? Ni bahita banca umutwe ako kanya bagahita bawukuraho nkahitamo. Humura njye ntago nafata ibanga wambwiye ngo njye njya ndarivuga. Rero mu rundi abantu benshi muri uru rugo ndetse nawe n'inshuti zatoni ndetse n'abavandimwe bazi yuko Betty agiye gusura wa mushuti we ube icyangugu witwa Rusi. Niyo makuru muzi ko yagiye kumusura. Je nibyo nzi kuko najya nkambwira ngo Betty agiye gusura inshuti we yitwa Rusi. N'abandi vuga gake yabatangira n'abandi nibyo bazi ariko ngiye nkubwije ukuri. Ntabwo koko Betty njyewe sindamenya amakuru neza ariko ngiye uko ntekereza Betty yagiye yahukanye bitewe n'ibyo yabonye cyangwa yamenye. Ashobora kuba yarabonye Aline na Tony bari kumuca inyuma. Betty akahita agenda ariko agahitamo kugenda atavuze ngo abwire abantu kuri. Ngewe ibyo bintu nibyo ndi gutekereza. Uri kubyumva? Kuko ngewe ngereranyije n'ukuntu Betty atwaye imyenda ariko asiga mikeya. Atwara myinshi asiga mikeya. Mikeya niyo rero yo kubarengeza kugira ngo bagire ngo koko azagaruka.
ariko ngiye ndabizi imyenda asize nta nakamaro yari mufite none ne yajya gakunda kugira ute kuyambara niyo mpamvu uyu mubwiye uriya mwana afite imbaraga nta nundi beti we ashobora ko yaramenye ko atahangana nawe agahitamo kwigendera mbere ariko byaba ari na igihe beti yagereye akaba ataragaruka mu nzu yabo none rero niyo mpamvu nakubwiraga ngo ubwiye merasi yikure make karenge yigendere kuko nubundi ntabwo azatsinda nde ariye reka reko ngo nkubwire reka nkubwire nta gihe na kimwe ikinyoma kizigera gitsinda icyiza ntibyo bishoboka ntibyashoboka ahubwo icyiza gitsinda ikinyoma kubera ko biriya byose ari narimwo ni ibinyoma gusa kandi byo merasi nawe arimo ni ukuri konyine kure sinakumva uburyo yasohoka muri urugo ngo umugire inama ngo agiye kugenda ibyo ntabwo byabaho kereka rigende gusa wumve ko ibyo mubwira ariko tuze reka turebe aho bizahere cyakongwe ubeho ariko ubundi uwe n'umuhungu wawe bite byanyu gihe najyaga mbona umusazi kiriya gihungu gifite nkagira ngo ni byacyo ariko nyine ibya bindi bavuga ngo isoko igira isoko yaragukurikije wowe igihe duhura nimugoroba wirukaga ngira ngo wenda nta kindi kikwirukanze kumbi waje winjira mu nzu kwa Deo nta no gukomanga ntaki ubundi ariko sinamurenganya rwose yarezwe nawe kabisa bite byanyu ubundi suretse ko uvuze utyo ntabwo uko umuntu abyarase ko asa n'umwana we siko n'umwana ariko imfura ingana se reka n'imigani bapfa gusa niyo bapfa guca gusa gutyo bakagenekereza kuko iyo ubona umuntu yabarya ushaka ikindi kintu umugeranye nacyo kandi none ikindi gikurikiyeho kuba kwinjira mu zo kwa Deo byo nikose nayo narekoze pe ariko nanone hari ukujya ngo nze mubaze uriya muhungu wanjye kandi ni inshuti ariko noneho none se ubundi ushaka iki uhora kwa Deo vite byawe no kwa Deo kwa Deo rero umuhungu wawe ko umufite wa musanze bwe ariko kwa Deo urumva ikibazo gihari umva ndamubaza umuhungu kandi umuhungu ni inshuti none se barabana kari ibyo ngibyo ariyo yayo barabana umubaza gute urumva ikibazo cyabaye niki nuko ninjiye kwa Deo ari ikibazo cy'uko nshaka murenzi kuba rero yaramfashe akajya kunjugunya hanze njye narumvise ko ariyo kosa nakoze kuko nsaba imbabazi kandi sinareka ko kuba nabaza Deo ikibazo kiri kuri murenzi birumvikana none se ubundi ushaka iki kuri Deo ibibazo wagiye kubibaza murenzi ntabwo uzahatuye rero icyo nshakira murenzi urumva murenzi kumubaza ni mu gihe urabona nk'ubu ngubu naje nanga urumva reba murenzi ahora ari umusinzi buri munsi izo nkuru zangezeho arasinda na kana mu kabari aragenda agwagwana yikubita hirya no hino kandi kugira ngo nzaha ngaha nuko mba naratanze amafaranga menshi atubutse Kunzi wa filime nyarwanda umva kuwa rege nyinshi uyu mwaka tukuzaniye filime nshyashya yitwa Isomo yitwa Claudine ariko yise koko mu cyaro abahungu bose baramukunda ariko we yarabyanze atazarongorwa n'umusore uvuye muri Amerika aho utazanye isuka ngo uzudufashe undi mwana ntabwo ureba uburyo ari kubona nsa namwe ku buryo nyinza kwirwa muri no w'ibivumbi ngo uri mwiza urabona ndi kuri level yabyo ku rundi ruhande Blaise ni umutekamitwe agenda abeshya abakobwa ko ari umukire ko yavuye muri Amerika akaba arya amafaranga ariko n'ubu n'uburacyateka imitwe ese ko ahuye na koko biragenda bite ese koko namenye ukuri yuko ari umutekamitwe byo bizagenda bite kurikirana iyi filime iri guca kuri YouTube channel yitwa Bobo TV 250 ubu wa mbere mu kwireba kuko aka kanya tuvugana igishe cya mbere cyahageze Mama, messire, wowe bayo bahako.